Red Blue JD. Ndabasuje mwese mudukurikira. Nge nitwa Mupenda Joel, igihe Red Blue JD. N'umugabo w'ikimenya bose akaba umuherwa ariko nanone waje gushakishwa n'inkiko kurenza hari n'undi munyarwanda uwo ari we wese. Mu bihe bye mu gihugu twavuga ko yicaga agakiza umucuruzi Kabombo kandi akaba yarageraga kuri buri wese kugera no ku muturage mukuru mu gihugu, no kuvuga Perezida ariko bari bananashyingiranye. Uwo ni Kabuga Felicianne cyangwa se Felicien washaka kubifinyura mu bundi buryo hamwe na Juvenal Habyarimana wabaye Perezida w'igihe kirekire w'u Rwanda. Mu bihe bitandukanye umucuruzi Kabuga yaravuzwe cyane haba mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 ndetse na nyuma yaho. Hanyuma yaho yamamaye kandi avugwa mu buryo tutakwita bwiza, avugwa mu nkuru zimugaragaza nk'umuntu ushakishwa cyane n'inkiko kubera uruhare yakekwagaho muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Kuvugwa cyane noneho byakajije umurego nyuma y'imyaka 26 ahigwa, ikindi akaba ari nabwo aza gutabwa muri yombi. Hari ku wa 16 Gicurasi umwaka 2020 kuvuga urugendo rumuganisha ku kuburana rwaratangiye, icyakora kugezana n'ubu tuvugana ntaraburanishwa mu mizi kandi inkuru ze zari zimaze iminsi zicecetse. Icyakora ubu inkuru mfite nigaruka cyane ku kuntu uyu Kabuga yongeye kugaragara mu rukiko birumvikana nyuma y'igihe, ndetse turababwira n'igihe urubanza rwe noneho ruzatangirira mu mizi. Uyu mugabo wo kumugina aho we na Habyarimana Perezida w'igihugu banasangiriraga ikirahure, ibyo bimeze bite? Ikaze tujyane mu rukiko nyirizina. Nge nababwiye ko nitwa Mupenda Joel, iyi ni Red Blue JD. Mudusure no ku mbuga nkoranyambaga zacu zose, urugero nka Instagram, Facebook, Twitter, TikTok ndetse n'izindi. Ikaze. Uhawe ikaze mu ivuriro ireme ry'ibimera aho indwara zo mu nda nka amibe, ascaris, trichomonas na hemorrhoide mu cyiciro cya gatatu zibonera umuti. Aha ni mu kigo cy'ubuvuzi bw'umwimerere bafasha bavuza urubyaro, yaba abagabo cyangwa abagore, byaba bitewe n'ikibazo cy'imisemburo mike, imiyobora ntanga yazibye, kwikinisha, prostate n'ibindi. By'umwihariko abagize ikibazo cyo kugabanuka kw'igitsina, wa muti Kidume Power urabikemura ibyo byurabizi. Uyu wongera igizira ku ngano yose wakwifuza mu gihe gito. Abagore n'abakobwa bagira imihango ihindagurika cyangwa sidakama bishobora kubaviramo ubugumba, abafite ibibazo bya infection urinary kurangiza vuba, yewe nabifuza kureka ibiyobyabwenge, inzoga n'itabi, hari umuntu ubafasha bagacu kubiri nabyo. Abacikanywe n'igikorwa cyo guca imyeyo, kubura amavangingo, bahamagara Shangazi kuri 0781 45 48 23 cyangwa kuri 0728 09 582. Aha kandi uhasanga amavuta atangiza akeshuru ku batarengeje imyaka 40 bazanye uruhara imburagihe, n'abahari umuti ubafasha. Icyiza cyabo bakoresha imiti y'umwimerere ikomoka ku bimera bivanze neza. Aho waba uri hose ku isi imiti kugeraho, we bahamagare cyangwa ubandikire kuri 0727 03 61 74 cyangwa kuri 0774 03 61 74. Unabasanga kandi aho bakorera i Kigali Kimisagara hafi na Maison des Jeunes. Nyuma y'igihe bya Kabuga bidaheruka kuvugwa, ubu noneho nuko abacamanza b'urwego mpuzamahanga rwashyiriweho gukora imirimo y'insigarira y'inkiko mpanabyaha batangaje ko Kabuga Felicien ushinjwa ibyaha bya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 azatangira kuburanishwa mu mizi kwa 29 Nzeri mu mwaka w'2022. Uyu mugabo w'umunyemari mwibuke ko yafashwe ku itariki 16 Gicurasi mu mwaka w'2020 kandi bikorerwa mu nyubako hafi y'umujyi wa Paris mu France. Hari nyuma y'imyaka 26 ashakishwa maze ngaryozwe ibyaha ashinjwa bifitanye isano na Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'1994. Urwego mpuzamahanga rwashyiriweho gukora imirimo y'insigarira y'inkiko mpanabyaha rwatangaje ko muri Nzeri azatangira kuburanishwa mu mizi nyuma y'igihe cyari gishize urebye urubanza rwe ruri mu gihe negura rubanza. Ni urubanza ruzabera irahe mu Buholandi. Ubwo hatangazwa ubwo mwanzuro, umucamanza Bonomi yavuze ko uru rubanza ruzatangira humvwa impande zombi ndetse bikazakurikirwa no kumva ibijyanye n'ibimenyetso. Umucamanza yaruciye ati urukiko rutegetse ko iburanisha rizatangirira he hahereye ku kumva impande zombi kwa 29 Nzeri mu mwaka w'2022. Kumva ibijyanye n'ibimenyetso bizaba kuwa 5 Ukwakira. Uyu mugabo akurikiranywe n'amategeko kubera uruhare yagize muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Uyu yafatwa nk'uwagize uruhare runini mu gutera inkunga umugambi wa Jenoside, anatanga umusanzu mu gushinga radio RTRM radizweho kubiba urwango.
ubwo bene iyi radio yashingwaga kabuga yatanzemo ibihumbi 500 ndetse niwe wabazwaga imikorere yayo ya buri munsi nka perezida wayo. Ni mu gihe Ferdinand Nahimana we yari yibereye umuyobozi no kuvuga directeri, naho Jean Bosco barayagwiza mu muyobozi wungirije. Abo nabo bahamijwe ibyaha bya genocide. Mu nyandiko y'ibirego havuga ko kabuga wari umuherwe ikindi agakorana na bya hafi n'ubutegetsi bwa Juvenal Habyarimana wari umukowe yategetse yakoze birimo gutegeka ndetse no gufasha ndetse akanoshyinera hamwe zagize uruhare mu kwica tutibogiye no kugirira nabo abantu bafatwaga nk'abatutsi muri za prefegitura ya Kigali Kibuye ndetse na Gisenyi. Byongeye kandi bivugwa ko afatanyije n'abandi bantu kabuga yashyizweho ikigega cyo kurengera igihugu hagamijwe gukusanya amafaranga yo gushyigikira mu rwego rw'imari n'ibikoresho ibikorwa by'interahamwe byo kwica no kugirira nabo abatutsi. Bivugwa ko kandi kabuga afatanyije n'abandi bantu yiyemeje gutegura gushyiraho no gutera inkunga y'imari umutwe w'abantu bitwara gisirikare ari w'interahamwe za kabuga muri segiteri ya Kimironko Kigali wari ufite intego yo gushimangira urwango rushingiye ku moko hagati y'abahutu n'abatutsi kugira ngo bagere ku ntego yo gukora genocide. Kabuga ashinjwa gutuma abantu bakora ibyaha abahamagarira gukora genocide cyangwa avuga amagambo arangwa n'itoteza mu ntama zinyuranye ndetse n'ahantu hatandukanye mu Rwanda hagati ya Gashyantare cyangwa Werurwe umwaka w'igihumbi 1994 na Gicurasi umwaka w'igihumbi 1994. Ni umugabo ibyo byose wabigizemo uruhare akoresheje imbaraga yari afite cyane zishingiye ngo ku buherwe. Nta mugayo yari umucuruzi rurangiranwa kandi ibyo by'ubucuruzi akabihera kera kuko yabitangiye mu bugimbi bwe by'umwihariko ku Mugina mu yahoze ari komine Mukarange perefegitura ya Byumba ubu ni mu murenge wa Mukarange mu karere ka Gicumbi. Bivuga ko yacuruje imiti y'inka, impu, ikawa ndetse n'imyenda ya cagu abo mu muryango we, ni ukuvuga barimo Katabarwa Marite. Ikindi uvuga ko ari umuvandimwe wa hafi wa Kabuga cyane ko bahuje sekuru. Aherutse kuvuga ko mu rugo rwa Kabuga ruri ku Mugina Gicumbi Habyarimana yagegeza kumusura ikindi bakaba bamwana. Marite mu magambo ye ati baraganiraga yajyaga haza nubwo atabaga ari kenshi ariko yarazaga bakicara hariya muri Bingaro bakaganira. Urumva se abantu bari barashyingiranye byari bisanzwe. Katabarwa kandi avuga ko Habyarimana yakundaga gusura Kabuga mu masaha y'umugoroba ndetse bakanasangira n'icyo kunywa. Yagize ati babaga barimo kuganira mu buryo bwihariye wasangaga abandi bantu batabegera. Ibyo byose ni ibishimangira imbaraga umunyemari Kabuga yari afite mu gihugu icyakora ingufu zitakoreshejwe mu byiza. Ibyo rero byatumye ari we munyarwanda washakishijwe n'inkiko kurenza abandi. Ikindi ubibonera ku mafaranga yari yarashyizweho by'umwihariko ku muntu wese uzatanga amakuru amwerekeye. Ibyo ariko mu myaka 26 yose urebye ntago byakoze. Ese ubundi muribo kuko yafashwe. Ubusanzwe igikorwa cyo gufata Kabuga Felicien ni kimwe mu byari bimaze igihe kinini mu mishinga ariko buri gihe uko cyageragezwaga yacaga muri humye abashinzwe umutekano kubera uburyo yakingirwaga ikibaba na bamwe mu bayobozi. Icyakora iperereza ryakozwe ku bana be niryo ryatumye afatwa. Abagiye kumufata ikindi bivugwa ko bari bambaye nk'ininja. Afatwa ntabwo yigeze aruhanya ubwo yasabwaga gufungura umuryango. Abari mu iperereza baraye badasinziriye mbere y'umunsi w'igikorwa nyirizina. Ibizamini byo bya ADN byahuye n'ibyafatiwe mu bitaro byo mu Budage mu mwaka w'ibihumbi 2007. Hari hashize imyaka 26 yose uyu mugabo yigeze kuba umunyemari ukomeye mu Rwanda ashakishwa hasi kubura hejuru kubera uruhare ashinjwa muri genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'igihumbi 1994. Nk'uko twabikomojeho, perereza ryaganishije kwitabwa muri yombi rya Kabuga yari imaze imyaka ibiri rikorwa mu buryo budasanzwe kuko abarikoraga mbere bari barahinduwe hashyirwaho abandi bashya. Muri Werurwe umwaka w'ibihumbi 2020 nibwo iperereza ryafashe indi ntera nyuma y'uko hari hamaze kuboneka amakuru y'ibanze ku Kabuga ashobora kuba ari mu Bufaransa, mu Bwongereza cyangwa mu Bubiligi, ariko rikagaragaza ko amahirwe menshi ari uko yaba ari mu Bufaransa. Kugira ngo bigere aha hashyirwe ku makuru yari yarakusanyijwe mu myaka yabanje harebwa ahantu hose byagiye bivugwa ko Kabuga yaba aherereye, aho harimo mu mujyi wa Frankfurt mu Budage aho yageze mu mwaka w'ibihumbi 2007. Muri uwo mwaka abapolisi b'i Frankfurt bagiye kumufata bakomanze ku muryango w'inzu basangamo Augustin Ngirabatware wari minisitiri w'igenamigambi mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi. Ikindi nawe washakishwaga n'urukiko rwa Arusha. Ubwo yabonaga abo bapolisi ngo yaratunguwe maze akura flash disk mu mufuka w'ipantaro ye arayinyukanyuka.
niko guhita atabwa muri yombi. Iyo flash disk yaje guteranywa, amakuru yabonywa agaragaza ko Kabuga yavuriwe mu bitaro byo mu Budage indwara zo mu myanya y'ubuhumekero. Muri mata umwaka w'2020 igihe coronavirus yari yibasiye u Bufaransa kimwe n'ibindi bihugu by'i Burayi, abakora iperereza bashyize umutima kuri dosiye ya Kabuga cyane bitewe n'uko ibikorwa byinshi byari byarahagaritswe, ingendo zihuza ibihugu zirafungwa ku buryo byari bigoye ko umuntu yava mu gihugu kimwe ikindi ngahungire mu kindi. Gendarmerie y'u Bufaransa yaje kubona amakuru y'uko umwana we akodesha inzu mu gace gaherereye hafi y'umujyi wa Paris. Bahera aho bakurikirana intambwe zabo zose kugeza no kuri telefoni. Ukuriye ibiro bishinzwe kurwanya ibyaha by'intambara n'ibyibasiye ikiremwa muntu muri gendarmerie y'u Bufaransa, Eric Melu, yatangaje ko ari kuwa gatanu atigeze asinzira yibaza ku musaruro w'iperereza bari bamazemo iminsi wagombaga kugaragara mu rukerera rwo kuri uwo wa gatandatu. Binyuze ku bana ngo byagaragaje ko byanze bikunze hari umugambi wo guhisha se, cyane cyane wari wishe hafi aho. Ahise hashyirwaho uburyo bwo kumviriza telefoni cyane cyane zinyuranyuranamo muri ako gace kagenzurwa bihambaye. Abakora iperereza bizera ko nataba kabugufashwe agomba kuba umuntu we wa hafi. Emeru yarakomeje ati twafashe umwanzuro wo gufungura umuryango tutazi neza byuzuye uwo turi busangemo imbere. Ntabwo nigeze nsinzira mu ijoro ry'abanje. Umushinjacyaha w'urwego rwasigariye w'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha Serge Blame yavuze ko habaye imikoranire n'ibihugu ndetse na polisi mpuzamahanga Interpol hamwe na Europol, urwego rushinzwe iyubahirizwa ry'amategeko mu Burayi. Nyuma y'uko amakuru agaragaje ko neza bishoboka ko yaba ari mu Bufaransa mu mujyi wa Paris, imikoranire ya polisi y'u Bufaransa yashyizweho ingufu kugeza ubwo afashwe. Kabuga yabaga mu igorofa ya gatatu muri apartement iri ku muhanda yitiriwe Rive Lapel Christian Gilbert 92,600. Agace iyo nyubako yari iherereyemo kari mu birometero nk'umunani uvuye mu mujyi wa Paris, ikindi akaba ari agace gaturwamo n'abifite. Amakuru ahari ni uko abantu bari batuye muri iyo nzu urebye bari batazi umuntu ubamo, gusa ngo bamubona agasohoka hanze. Umwe mu bahatuye yavuze ko bishoboka ko yari ahamaze imyaka itatu cyangwa se imyaka ine. Olivier Hossein kuri ishyirahamwe ry'abafite inzu zaho yaracumbitse yatangaje ko Kabuga yari umuntu ubayeho mu ibanga cyane, ikindi wasubizaga avuga gahoro umuntu wabaga umusuhuje. Itsinda ry'abapolisi bambaye umukara mu buryo bupfuka hose, ibintu bizwi ku ndwanyi zizwi nk'ininja, niryo ryagiye mu rugo rwa Kabuga ritegeka ko afungura umuryango mu gitondo saa 12. Emelu ati ntabwo Kabuga yigeze agorana. Nyuma yaje kumenywa neza ko ari we ubwo ibizamini bya ADN byahuraga n'ibyafatiwe mu bitaro byo mu Budage mu mwaka w'2007 ubwo yari arwaye. Blame avuga ko iki gikorwa cyari kihuye cyane na polisi n'iperereza cyane mu myaka ibiri yabanjirije ifatwa rye, ku buryo harebwe mu mpande zombi ahava amakuru kuri Kabuga. Ati byasabye ko dushakisha amakuru arebana n'amatelefone, ibikorwa birebana n'imari, amakuru aturutse mu Bwongereza, mu Bubiligi no mu Bufaransa ndetse no mu biro byanjye, kandi inzego zose zarakoranye mu buryo bwuzuye. Ikindi kimuvugwaho kandi mu myaka yose yamaze ashakishwa ikoresha amazina 28 y'amahimbano, ndetse no mu gihe yari amaze mu Bufaransa urebye ntago yitwaga Kabuga rwose, ahubwo yakoreshaga irindi zina. Hari abantu benshi bavuga ko Kabuga atazigera afatwa babishingira kuko bashize igihe kinini kumufata ari ihurizo. Ubu inyandiko zijyanye n'itabwa muri yombi rye riri mu maboko y'u Bufaransa, Kabuga kandi agifatwa yabanje kujya impaka ahanini zishingiye ko hanagomba kuburanishirizwa. Hanavugwa henshi harimo Arusha muri Tanzania kugera yewe n'abasabaga ko yazanwa mu Rwanda. Kabuga yari mu bantu batatu bashinzwe uruhare muri Jenoside ku rwego rwa baruharwa, abandi twavuga ni Bizimungu Augustin wari minisitiri w'ingabo muri leta yateguye ikanashyira mu bikorwa Jenoside, ndetse na Miranya Protea wari umuyobozi w'umutwe wari ushinzwe kurinda perezida, ndetse n'abandi bayobozi bakuru. Ndetse akenshi urebye baruharwa bakunze gushyirirwaho miliyoni 5 z'amadolari ya Amerika, bazishyirirwaho na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, urebye ku muntu wese watanga amakuru yatuma batabwa muri yombi. Nge nitwa Mupenda Joel, ni nansoreje ikiganiro cyacu. Ndabashimiye mwese twabanye, duhure mu bindi biganiro. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora? Ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya.
bafotora abageni bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikabuhari, ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko muhango wagenze kandi waruhari. Niba urimo kureba aya mashusho, nuko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye. Ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiribanga ku ari we wese ku uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ku ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori, inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cyagihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire, abavuze ubukwe, uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza, uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filime mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD taraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Red Blue JD.